Wale Omar umeze gute? Meze neza cyane. Match ya Kiyovu murayitsinze bisobanuye iki? Yari match y'igitutu, yari match bari badutezeho cyane, cyane n'izindi twari turangije, ine yari sigaye yonyine ikomeye cyane kuri twebwe, twagombaga kwigaragaza nyine ko dushaka igikombe. Umwaka umwe ukiva mu ntara ugarutse Kigali, murahabwa amahirwe yo gutwara igikombe, bisobanuye iki kuri Omar Nyirizi? Urebye imikino isigaye ntago kirazi, ntago twari twagitwara, turacyahatana nk'uko nyine hari andi makipe nyuma zazareyo n'izindi nyinshi na za Musanze turacyahatana ntabwo turagitwara. Ya turi mu bahabwa amahirwe. Usobanuye iki kuri wowe? Ni ibintu byiza cyane gute ni intera umuntu aba agaragaza akagezeho nziza. Ubushize bahamagaye ekipe nationale ntiwibonamo ntibya guca intege? Oya ahubwo byanteye imbaraga. Buriya hari icyo banyeretse ngiye mbura ngomba kongera. Areka dusubire kuri Omar mu buzima busanzwe byinshi mu kibuga abantu barabibona mw'iminsi urumwe mu basore badatsige batagitinya gutangaza umukunzi wabo tubwire tani ya mwamenyanye ryari hashize igihe cyo kibazo muracyimbaza hashize igihe cyakabisa hashize igihe mubonye bwa mbere muri miss aya ntago nari muzi mwamenyanye nyuma twamenyanye nyuma hari video zigeze gucaracara kuri social media avuga aba judges ababwira nabi byatumye abasore benshi bashobora no kumutinya avuga ati uriya mukobwa ni umunyamahane wowe ntiwabanje kwikanga uvuga uti ni umunyamahane oya aho mfite tumenyana ntabwo nari mbizi ahubwo nayimenye nyuma babanje bamaze kubivuga ntabwo ngiye nari mbizi uvuga uti kambayo oya kuko nari muzi nuko muzi ntabwo ariko namusanze nyine babivuga Omar ariko reka dusubire inyuma wa mugani umumenya bwa mbere byari byagenze gute bya hari ryari Numwaka ushize ubundi ama social media nyine niho twamenyaniye tu ni wowe umwandikiye mbere ya ni njye wamwandikiye wabonye agafoto wahise umubwira se icyo gihe wiyenteresa umugabo ko umukunda cyangwa aya ntabwo ari ubwo buryo umuntu yinjira ntabwo uhita ubivuga direct ngo umubwire ngo uramukunda gusa nabonye ari umuntu uri kuri cyane turaganira ya tuzakubonana buhoro buhoro Ya gutwaye igihe kingana iki mucata kugira ngo muze kubonana? Ni igihe kinini n'amezi menshi. Kuko nari ndi no mu ntara sinumvishaga ko twabonana. Muri chati ntiwavuga guti n'umukobwa w'umunyamugi niduhura ntazanyuzamo ijisho. Ufite nayo ndi umunyamugi. Ntabwo rero navuga ngo yancishamo ijisho. Ubwo urumva nyine ni ibintu bisanzwe tu gusa uriya mini. Uriya mini ye murahuye. Mugihura bwa mbere wahise umubwira uti mbirimo? Oya. Cyambere cyo twari turi inshuti cyane ntago nahise mubwira ngo mbirimo gusa hari icyo umuntu akora akabona ko umuntu abirimo wari waje gutinyuka cyangwa waje kubimubwira none ushize amanga nyuma y'igihe kingana gute nyuma yuko nsije muri aperi harashize nk'amezi nk'abiri nibwo nabonye kubimubwira hari ibintu bitanu wamubonyeho bituma ufata icyemezo uravuga uti uyu niwe wanjye ni nk'ibihoma cyane cyane afite umutima mwiza nta rwangagira akunda gufasha cyane kandi afite n'urukundo ariko nanone umuntu ufite karita bagira n'utudefo ndeke kuvuga ibibi n'utudefo dutoya nanone utarenze ingohe hari utuntu muziho ujye uvuga utugutu uzambona n'udukomeza oya ntabwo ari byinshi ni kimwe gusa ararakara vuba akongera ariko akigarura wa bwa umuntu umurimo akongera akigarura ariko ararakara ku kanya hashira n'umwanya akahita aza kugusaba imbabazi ni ibintu byoroshye ni nk'uko byanagenze muri miss ihumura abamuzi bahita babyumva ni ryari cyangwa se ni akahe kantu yagukoreye Omar ukavuga uti wawe n'umukobwa aranshimishije byo byagenze bi ubundi njye ntago njya mfata anniversaire zanjye nawe ntago yifese ku munsi wa anniversaire yanjye nibwo yampaye agakado mbona yamaye isaha urakoze ndarakoze hanyuma ni ryari yakurakaje ukumva urarakaye kweri kweri nubwo wenda utari kubivamo ko ntazi bana zidakomanya amahembe of course kugeza ubu ngubu nta bintu bya danje usibye kwa kundi wenda abafite gahunda wenda ntayikubwire nicyo kintu wenda kikurakaza ariko nta bintu bya danje ubu kwipangira utugahunda atakubwiye hanyuma ko adakunda kuza kuri stade kugufana ntahagaze ibintu bya football nta nubwo abikunda bizagenda bite kugira ngo abikunda no gushyigikire mu uyu mwuga wawe oya gusa higeze kuza umunsi umwe ndiba nibagiwe umunsi umwe higeze kuza ariko ntabwo yari azi iyo bijya niyo biba
yaraje kwirebera umugabo. Yo mukundanye igihe kinini aba bigeraho ngo ugafata n'icyemezo ukaba mwambika impeta nkuko mugenza Yosefu yabigenje n'abandi babanje. Ujye ubiteganya mujya mubiganira? Ya turabiganira cyane. Iyo mubiganiriye cyangwa si ubitekereje uba wumva ari nka ryari? Usibye ko bakiga natwe turi gushaka ipeso wenda vuba nganiriboneka tuzayagwiza. Gusa nyine biri mu mishinga tu. Cyangwa uzarindira abanza arangiza amashuri? Ya narangiza amashuri nibwo imishinga neza tuzayijyamo neza. So umwe wakoze cyane. Murakoze nawe.